kugira ibihe byiza ndetse n'umugoroba mwiza kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV. Umwanya tugiye kubagezaho amakuru yaranze icyumweru. Na makuru mwateguriye kandi mugiye kugezweho nange ibarushimwe biho ikeve Christian ni kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma. Aya makuru kandi mbibutse ko mushobora kuyakurikira muciye ku mbuga nkoranyambaga zacu haba Facebook, YouTube ndetse na Twitter hose twitwa BTN TV Rwanda. Mbahaye ikaze. Makuru yacu yaranze icyumweru ni munyemere tuyahereye muri iki cyumweru twabagejeho inkuru aho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yasimbuje Dr. Ernest Nsabimana ku mwanya wa Minisitiri w'ibikorwa remezo amusimbuza Dr. Jimmy Gasore. Mu mpanuro yamuhaye yamusabye kwirinda amagambo y'abashobora kuba bamuca intege ndetse asaba abandi bayobozi muri rusange kwirinda gushyira inyungu zabo imbere aho gushyira inyungu imbere z'abaturage. Perezida Kagame yabigarutse kuri uyu wa gatatu tariki ya 13 2023 ubwo yakiraga indahiro ya Dr. Jimmy Gasore wagizwe Minisitiri w'ibikorwa remezo asimbuye Dr. Nsabimana Ernest. Perezida Kagame yavuze ko ashimira Dr. Gasore kubw'indahiro ye ndetse n'inshingano yemeye gufata aho yamwibukije we n'abandi bayobozi ko iyo umuntu ahawe inshingano zo kuyobora aba nk'uwirengagije inyungu ze agashyira imbere z'abaturage n'iz'igihugu amusaba guha umwanya akazi akirinda abashobora kumuca intege cyangwa kumubwira ibindi bitubaka. Ntuzajye gutinzwa n'abakubwira ubugambo ukora ibintu kubyumva kandi ukwiriye kububyumva. Nagira ngo nkugire inama ku giti cyawe uri mushya ugiye muri aka kazi, ntuzajyemo ngo hagire abantu bavangavanga cyangwa ya mvugo mbi icabanye intege ibabwira wowe ureba akazi ibindi byihorere ndetse bigereho abakora nabi badahabwa intebe yo kwicaraho ngo abakora nabi nta ntege baba banafite ntibakagire n'uwo batera ubwoba uwo bakanga ngo bitume yigengesera bimubuze gukora. We ukora akazi kawe, ukurikirana akazi, jya mu bikorwa. Benshi bamwe bamenyereye kwicara mu biro bakaba abantu baremereye bakuru gusa, ibyo ntuzabijyemo. Kandi abuyobora ni wo bayobora, ntabwo wayobora abantu ngo bagutere ubwoba cyangwa ahubwo ufite n'uburenganzira igihe babaye batyo rwose kuba ari we biturukaho. Abo bagashakirwa indi mirimo cyangwa bakajya ahandi bakikorera ibyo bashaka kurusha kutwangiriza. Bamotari sinzi nimba mujya mubibona, twumva twebwe dukora hano mu Ruhango ariko twumva za Kigali aho ngaho ngo bigaragambya, ariko imigaragambyo tuzi ko itemewe. Ibyo byose nkeka ko bababuze kugira ngo babashe kukibabwira. Ibibazo birimo iby'abamotari harimo n'ikizamuka rikabije ry'ubwishingizi bwa moto babarije umukuru w'igihugu mu Ruhango mu kwezi kwa kane mu mwaka ushize. Iki gihe Dr. Nsabimana Ernest wari Minisitiri w'ibikorwa remezo yasezeranije umukuru w'igihugu ko iki kibazo kizakemuka mu mezi atatu gusa, ariko iki kibazo arinze ava muri izi nshingano kitarakemuka. Bimwe mu bindi bibazo iyi minisiteri yananiwe kubonera ibisubizo ni ikibazo cy'ubwikorezi kirimo gutwara abantu mu mujyi wa Kigali, aho hari imodoka 300 mu nama y'igihugu y'umushyikirano yabaye muri Gashyantare uyu mwaka zabishwe ko zizaba zamaze kugera mu gihugu mu mezi atatu gusa ngo iki kibazo kibe cyamaze gukemuka, ariko amezi akaba bayarindwa abanyamujyi bakinyagirirwa ku byapa abandi bakabimaraho amasaha n'ibindi. Ni bimwe mu bibazo iyi minisiteri isa n'iyaburiye ibisubizo abinyujije ku rukuta rwe rwa X yahoze yitwa Twitter. Dr. Ernest Nsabimana wasimbuwe kuri uyu mwanya yari yagiyeho tariki ya 31/2022 avuye ku mwanya w'umuyobozi mukuru wa RURA yashimiye umukuru w'igihugu wari wamushinze iyi mirimo asaba imbabazi ku makosa yaba yarakoze mu kazi. Perezida Kagame yasabye abandi bayobozi kutarangwa n'imikorere idahwitse aho umuntu ahera mu mvugo inyigo n'inama akazibagirwa gushyira mu bikorwa ibiba byemejwe. Agaragaza ko hari n'igihe ubaza abo bayobozi impamvu y'iyo myitwarire ugasanga nta mpamvu ifatika bafite, ahubwo bakihutira gusaba imbabazi aho gukemura ikibazo gihari. Akaba n'ubwo baza umuntu uzi ufite imyumvire mize mu bundi iki ukamaze ati habaye iki byagenze bite kugira ngo ibi n'ibi nyuma y'igihe iki n'iki tube
musaruro tubona ukabona umuntu gusa nta n'icyo asubiza akajya arasaba imbabazi ngo mumbabarire muri icyo kibazo kibazo si ukubabarira ikibazo ni ugusubiza icyo gusubiza icyo kibazo umuntu abajije habaye iki kugira ngo ibintu niba byagomba gukorwa mu cyumweru kimwe abantu bategereze amezi atandatu ashire nubaza umuntu gusobanura icyabaye cyangwa icyabuze cyangwa niyo nta cyabuze cyagomba gukorwa mu cyumweru mu byumweru bibiri mu kwezi kuki bigomba gutegereza amezi atandatu ariko gutinzwa nuko umuntu gusa adashobora no gusobanura impamvu atakoze icyo yagomba gukora yari afitiye amikoro n'ubushobozi ubundi mu myumvire n'iki ugasanga ntashobora kubisubiza icyo ntabwo njye nari mwe njya nyumva yewe kugira ngo nongere mbisubiremo kandi bigeze aho bigomba kubonerwa igisubizo byanze bikunze ntabwo twakomeza igihugu cyacu aho kirina n'ibibazo gifite ntabwo bishaka abantu bari aho bindangare ujya hakakubwira ngo nibagiwe cyangwa nagize ngo cyangwa wagize ngo iki kugira ngo ni iki Dr. Gasore Jim avuka muri Gishoma mu karere ka Rusizi yabaye umushakashatsi mu mushinga ugamije kwita ku mihindagurikire y'ikirere n'umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda muri 2013 yatangije urwego rukurikirana iby'imihindagurikire ibihe hagati ya 2017 na 2018 yayoboye umushinga w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije wari ugamije kugenzura imiterere y'ibyanduza umwuka mu Rwanda afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'ubugenge yakuye mu yahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda muri 2018 ndetse n'impamyabushobozi y'ikirenga muri siyansi mu by'uruvange rw'imyuka ku isi yakuye muri Massachusetts Institute of Technology muri 2018 Ibarushimwe Biyoki Kevin Christian BTN TV i Kigali Makuru yacu reka tuyakomereze mu karere ka Gisagara mu ntara ya Majyepfo y'u Rwanda Madame Jeannette Kagame yasabye urubyiruko kwirinda imyitwarire mibi cyane cyane ingeso yo kunywa inzoga ndetse no gusinda no gukoresha ibiyobyabwenge kuko ishobora kwangiriza ubuzima bw'ahazaza impanuro Madame Jeannette Kagame yatanze kuri uyu wa kane w'iki cyumweru ubwo yasozaga ihuriro ry'abanyeshuri bafashwa n'umuryango Imbuto Foundation bana bacu intwaro irusha izindi mufite n'ubwenge bwanyu rero mwirinde icyabuhungabanya cyose ahubwo muharanire gushaka icyabukuza harimo kwitabira ibikorwa ngororamubiri ari siporo gusoma guhanga udushya ibikorwa by'imyidagaduro n'ibindi mwitandukanye n'imyitwarire idahwitse mwirinde inzoga ibi turabivuga dukomeje mwirinde inzoga n'ibindi biyobyabwenge kuko birica ntabwo ari ngombwa inzoga tuvuga ngo kunywa nesi ariko banabishobora nta nubwo yanazinywa na busa mu gihe ku wa kabiri w'iki cyumweru hasohokaga amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bisoza amashuri abanza ndetse n'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye bakoze ibizamini umwaka w'amashuri 2022-2023 minisiteri y'uburezi yasabye ibigo by'amashuri ndetse n'abarimu gutangira kwitegura hakiri kare kwakira abanyeshuri mu gihe biteganijwe ko amasomo azatangira ku itariki 25 nzeri uyu mwaka koreje fondasiyo sina gerari Ndahiro Valence Papi yanyarukiyeyo aganira nabo batangaza ko biteguye neza ndetse banishimira kuba baratsindishije ku kigero cy'ijana ku ijana tariki 12 nzeri 2023 ubwo hatangazwaga amanota y'icyiciro gisoza amashuri abanza n'icyiciro cya mbere cy'ayisumbuye hasozwa umwaka w'amashuri 2022-2023 Irere Claudette umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'uburezi yasabye ibigo by'amashuri kwitegura neza itangira ry'amashuri ry'umwaka wa 2023-2024 turabasaba mubyubahirize kuko iyo bitubahirijwe bituma abanyeshuri batangira batinze
binateza n'ibindi bibazo rimwe na rimwe twarabibonye ibibazo bya transport nabyo bigenda bizana amashuri yo turayasaba gutangira kwitegura kwakira abanyeshuri ni ngombwa ko abarimu bafata akanya bakagenda ku ishuri bagasubiramo bakareba amasomo ko yateguwe neza abayobozi b'amashuri kureba niba aho abanyeshuri bazigira hameze neza ibi nibyo byatumye twerekeza mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo muri college fondation Sina Gerard twakirwa na Niyonsenga Foste umuyobozi wungirije muri college fondation Sina Gerard kuri iyi ngingo yo kwitegura adutangariza ko nta mungenge batewe nabyo ku bijyanye n'imyiteguro yitangira ndetse n'imitsindire amakuru ni meza kandi arashimishije kaduhere ku birebana n'imitsindire mu mashuri abanza abakoze ikizamini bari 44 bose baratsinze kandi muri abo 44 harimo abujuje abanabona ibigo imyanya mu bigo bya leta baziga bacumbikirwa bageze muri 14 mu cyiciro rusange naho bari bakoze ari 170 bose baratsinze 145 babonye amabaruwa bajyana kwiga mu bigo bicumbikirwa urumva ko rero imitsindire iri hejuru kugera kuri 90% mu kubona amabaruwa ajya mu bigo biga bacumbikirwa n'abandi nabo basigaye nabo baratsinze bazagenda bajya mu mashuri hirya no hino abegereye kubirebana rero n'imyiteguro yo kwaye yitangira ry'amashuri umwaka w'2023-2024 ni igihe ababyeyi abarezi abanyeshuri baba bagomba kuba maso kugira ngo itangira rigende neza hano rero kuri college fondation Sina Gerard turiteguye turakora amasuku twarasanye ahagomba gusanwa kuri ubu kandi akomeza atangaza ko mu mashami atandukanye harimo imyanya barimo kwandika abashaka kujya gutangirana n'umwaka w'amashuri 2023-2024 ariko mu gihe cya vuba barabegetseho imiryango kabashaka kwiyandikisha bagomba kubigira bwangu ariko kandi tunakira ababyeyi n'abanyeshuri bashyashya barimo batugana bashaka imyanya yo kwigamo guhera mu cyiciro guhera mu mashuri abanza ndetse n'incuke mu mwaka wa mbere ndetse no mu mashuri yisumbuye guhera mu mwaka wa mbere kugera mu mwaka wa gatandatu nibutse ko dufite amashami ubuhinzi ubworozi food processing aribyo gutunganya umusaruro uva ku buhinzi n'ubworozi akabamo ubukanishi bw'ibinyabiziga kubaka aribyo bita breeding and construction akabamo ndetse n'ishami ry'ubudozi ariyo fashion design muri ayo mashami yose rero twakira abanyeshuri guhera mu mwaka wa kane ariyo level 3 kugera mu mwaka wa gatandatu level 5 si ibyo gusa kandi dufite na imyanya mu mashami muri ya mashami twavuze ariko noneho abanyeshuri biga igihe gitoya umwaka umwe cyo twita short courses usibye kuba muri college fondation Sina Gerard gutsinda ari intego kuri bo kuri ubu batangaza ko hari n'andi mashami bongeyemo nyuma y'amasomo ishuri ritanga na none serivisi ijyanye no kwiga gutwara ibinyabiziga ndetse n'amategeko y'umuhanda twigisha abana kuva ku bana batoya gukina umupira w'amaguru imbyino nyarwanda ndetse na atletisme ku banyarwanda bose rero amarembo arakinguye muri college fondation Sina Gerard ni karibu BTN TV mu karere ka Rulindo ho mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valence Papi mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo muri iki cyumweru twabagejejeho inkuru y'umuturage watawe muri yombi akekwaho kugira uruhare mu rupfu rw'umuyobozi w'umudugudu we amukubise isuka ya majagu mu mutwe Muyange Jean Baptiste yanyarukiyeyo aganira n'abaturage batuye mu kagari Kamanishya mu murenge wa Gatsibo muri akagari ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda ubwo bamaje kumpa ayo makuru nyine yuko ngo umuntu amukubise macako amwishe njyayo ngiyeyo sanga Cayimani yashinze umutwe mu ibase ariho yaguye arimo arava amaraso
Ni inkuru y'urupfu rw'umugabo wari usanzwe ari umuyobozi w'umudugudu wa Nyaruhanga ngo waje kwicwa n'umuturanyi we nyuma y'uko ngo uyu mugabo witwaga Harambe umubana agiranye amakimbirane n'umugore we. Uyu muyobozi w'umudugudu ngo akagenda agiye gutabara ndetse ngo bikaba ngombwa ko uyu mugabo amushyikiriza inzego z'ubuyobozi bw'akagari, ariko mu kugerayo ngo bakaza kumufunga ngo bamurarane kugira ngo babashe kuba bakemura ikibazo mu gitondo. Uyu mugabo ngo wari wateje amakimbirane yaje kugurira inzoga y'ibiceri 300 munyerondo wari umuraririye amuhura uruhushya rwo kuba yasubira mu rugo, ari naho yaje guhurira n'uyu muyobozi w'umudugudu warumaze kumushyikiriza ubuyobozi bw'akagari, ubundi ngo bagashyamirana. Ibyaje kurangira uyu mugabo akubise isuka mu mutwe uyu muyobozi w'umudugudu, ubundi ahita asiga ubuzima. Bajyanye uwo mugabo nyine yarishe umutekano, barwanye n'umugore bamugejeje ku kagari. Daso na Chayimani Daso arataha, arangije agiye Chayimani nawe arataha. Ubwo benshi bakahubisa, bamwe ngo barwaniye mu muhanda, umugore w'uwo mugabo wishe wa Chayimani we akavuga ngo bagundaguraniye mu mbuga, aramukurura amujyana mu nzu amukubita amacako. Kwa ko inzu yabo rero inzugi zitariho imbere n'inyuma bazi kuyo ziba zegetse. Ubwo umugore we yahise ajya guhuruza abaturanyi, baraza basanga abahageze ba mbere basanze uwo Chayimani yarangije kugwa. Uwo mugabo ngo umugabo wamwishe we bari bamuraranye ku kagari, ngo abwira umunyarondo ngo amujyana ahantu amugurira akantu, mugura inzoga 300, arangije aramusiga. Ubwo ni nko kumuha nk'agashya wenda ngo azaze kumufata ejo. Arataha, atahiye na Chayimani kuko bari batashye mbere ngo agiye ngo bahurira ngo avuye iwe. Aravuga ngo n'ubundi ngo nanarabivuze ngo ko nzica umuntu, ngo reka ngo nkwice, ngo n'ubundi nanarabivuze. Ubwo rero Chayimani bamujyana kwa muganga, bamugejejeyo bamwohereza ingarama nka saa 9 ngo arapfuye. Umuyobozi wacu rwose Chayimani wacu twamukundaga bikabije, urupfu rwe rwadutunguye. Baduhamagaye nijoro nka saa 9 njye niko nabimenye, bahamagara umugabo wanjye baramubwira bati Chayimani wanyu arapfuye. None harahamagara bavuze ati apfuye, ati hati Chayimani arapfuye, aguye mu rugo rwa Jenade ngo yamwicishije macako. Nuko rero umugabo za hano kuko byasanga nyine kuko amakuru niyo n'impamu, buracya mu gitondo twumva ko Chayimani wacu Jenade yamwishe. Bamwe mu baturage bari batabaye bavugaga ko uyu mugabo wishe mudugudu wabo ngo yarasanzwe yigamba ko azica umuntu, bityo bagasaba inzego z'ubuyobozi ko mu gihe iki cyaha cya muhama bamukatira igihano kimukwiriye. Urumva nuko nguko twari tubanye nawe yari nk'ikihebe, ati nzica umuntu nibarangiza bamfungira ukuri, kandi nzaburana n'intumbi kuko nzayicira iwanjye hanyuma nkayitsinda. Intumbi ntiburana kandi koko. Dusanga yafashe umugore ingoto agiye kuyisohoramo ngo ayisohoremo amwice ngo afungirwe ukuri, ngo ngiye ngo ntabwo nzafungirwa ubusa, ngahubwo nzafungirwa ukuri. Gahunda yari afite niyo kwica umuntu, atari na Chayimani wenyine, yari afite gahunda yo kuzica umuntu. Ndetse ku bwanjye iyaba bamuzanaga mu kagari kacu akaba ari twe tumwiyicira, agapfa akavaho bikarangira. Rwose yahoraga arwana n'umugore ko utajyayo kubakiza, rwose ntabwo wakwinjira kuko yari yaravuze ngo uzahagera ngo aje gukiza azareka umugore amwice narangiza ashaka ikimenyetso amushyiraho kugira ngo ari cyo kimufata kwaguye mu cyobo. Noneho ubwo rero ni ukuvuga ngo kuva tuvukije umuntu wacu nta n'icyara dutwaye, rwose yari umuyobozi mwiza, ariko yari umuyobozi mwiza ntacyo twamushinzaga. Umuntu wamwishe nawe yarakwiye gupfa. Nawe uyu mugabo Jenade Harambe umubano rwose yaragabwe yigamba ko azica umuntu, akavuga ko azamwicira ku irembo iwe. None uno munsi yabishohoje, ahubwo ikintu cyatubabaje nuko yabishohoreje ku muyobozi wacu w'umudugudu. Nuko ibyo bitakunda, naho bibaye nk'ibikunda bakamuzana bakamushyira hariya, rwose bamwiyicira n'amabuye n'ibiti, ikintu wabona cyose bakimushyiraho ariko ukamwica, kuko araduhekuye, adutwariye intwari mu mudugudu, adutwariye umuyobozi ukomeye, umujyanama wacu. Biratubabaje pe. Mutabazi Geoffrey ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsibo, ahamye iby'aya makuru yirinze kugira byinshi ayatangazaho, dore ko yavugaga ko iperereza rigikomeje. Gusa avuga ko uyu mugabo ndetse n'uyu mugore bakekwaho kuba bagize uruhare mu rupfu rw'uyu muyobozi w'umudugudu ngo bamaze gutabwa muri yombi. Kugeza ubu ngubu icyo natangaza ni uko ubu aka kanya munyemereye ikibazo ngiye kukijyamo
ku kibazo nk'iki kiri mu iperereza nangiye kutanga amakuru kanashobora kuza kwifashishwa n'izindi nzego nange naragiraho gihamya bakakanya tuvugana nuko umwe mu bakekwa umugore wa umuyobozi uwo umugore wa uwishe muri urwo rugo aho nyakwegendera yaguye turamufite ahangaha ariko niko byagenze yaguye muri urwo rugo nabwo yaguye wo mu rugo nk'umuyobozi w'umudugudu ahubwo yaguye mu rugo rw'undi muturanyi. Amwe mu makuru umunyamakuru yaje guhabwa na bamwe mu baturage batifuje ko imyirondoro yabo yagaragazwa mu itangazamakuru ni uko ngo uyu mugabo nyakwigendera ngo yarasanzwe ashuditse n'umugore w'uyu mugabo wamuvukije ubuzima bityo ngo akaba yaramaze kumushyikiriza inzego z'ubuyobozi bw'akagari ubundi agakatakaza gusubira mu rugo rwe ari naho uyu mugabo yamusanze bikaba ngombwa ko bashyamirana ubundi akamutsinda muri iyi saro ye. Gusa iperereza ryimbitse rikaba rikomeje kugira ngo habashe kuba hamenyekana nyirizina icyaba cyarabaye imbarutso y'urupfu rw'uyu umuyobozi w'umudugudu naho inzego zitandukanye z'ubuyobozi muri aka karere bahise bihutira gusura aba baturage bahuye n'ibi byago ndetse barabahumuriza. Uyu nyakwigendera akabakurikiye umugore uherutse kwitaba Imana muri uyu murenge nawe yishwe n'umuturanyi we ndetse akaza no kumutwika. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Arakoze cyane Umuyange Jean Baptiste. Reka tuve mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba bw'Urwanda tunyarukire mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Hari abaturage bahangayikishijwe n'ubuvumo bwari busanzwe busurwa ndetse bukabazanira amafaranga ariko bamwe muri bo bakaba baramaze guhindura ubuvumo ikimoteri. Niho bahera rero basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bukora iki kibazo kikaba cyakurikiranwa bikiri mu maguru mashya. Gaston Irembere yaganiriye n'abantu baturage. Ubusanzwe ubuvumo bufatwa nk'ahantu nyaburanga hasurwa n'abamukerarugendo hakagombye kugirirwa isuku ndetse no kubungwabungwa gusa iyo hageze usanga ubuvumo bwarahindutse ikimoteri rusange kimenwamo imyanda y'ubwoko bwose. Iyo ganiriye na bamwe mu baturage bavuga ko kuba ubuvumo bwarahindutse ikimoteri ari ibikorwa bikwiye guhagurukirwa ndetse no kwamaganirwa kure kubera ko ari ukwangiza ibidukikije ndetse no guteza umwanda ukabije. Ubundi kivumo ni ikintu cyiza, kivumo ntabwo gikwiye kwangirizwa. Kiriya kirane ikintu kirimo gikorora amadovize yo hirya zikomeze ibyo bintu aje kubireba aje kwirebera ziko hari ibintu biri gurote hari yaje gufotora agafotora ibyo bari byo mwa ntazo bwanze hari genzagamo nkabona birambangamiye iratubangamiye kubera ari umwanda kubera bamenamo imyanda ibisimba bikabizana bikagenda biri kubigutama hano mu mbuga ikibazo nk'ubipambe nk'ubingoni ikifashe ikijana hano hejuru ikagitanga hano nko ku nzu none se pambe si umwanda soko wageze ubonye atari umwanda. Aba baturage barasaba ko hafatwa ingamba zihariye kandi zihoraho zo kubungabunga ubwo buvumo kugira ngo budakomeza kwangizwa bumenwamo imyanda. Ikindi kandi n'abajya bafatwa babumenamo imyanda bakajya babihanirwa. Ikivumo ntari ngombwa ahubwo bakagombye kugira ikintu cyabyo bakamenya ikibazo cyabyo aho bizaba wenda bakazagira aho bazabigenera. Nuko bakorera isuku bakora mwako dusanire bose mukabategeka abantu baze baramenamo ubwo bashyiraho umurinzi ubwo bazabona bamufate. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Garuka zirimo abagabo Alphonse yavuze ko iki kibazo batari bakizi gusa ngo bagiye kugihagurukira no kugenzura abantu bose badafite uburyo bwo gukusanya imyanda iva mu ngo zabo cyangwa se aho bakorera hanyuma hashyirwaho ingamba zikaze zo kubungabunga ubwo buvumo. Icyo kibazo ntabwo twari tukizi nk'uko muri kukitubwira ariko mu buryo bw'uko mukitugejejeho no kuba natwe twakurikirana dusanga ubuvumo butaba ikimoteri birasaba ko dushyiramo imbaraga tukajya kwigisha abaturage bahaturiye noneho tukabakumira kumenamo imyanda kuko atari ikimoteri. Bikaba bisaba ko umuntu wese agomba kugira isuku n'aho atuye noneho bo bakajya bakora uburyo bwo kujyana imyanda aho bagomba kwimena ahandi ariko bakirinda kwanduza ubuvumo cyane cyane ko ubuvumo buri muri gahunda y'ubukerarugendo kandi bukaba bwinjiza amadovize adufasha no kugira irindi terambere ry'abaturage. Kugeza ubu nta kimoteri rusange gihari ariko mu minsi yashize twakoze inama n'abacuruzi tubabwira ko mu gihe kimoteri kitari cyaboneka byibuze buri muntu wese yakagombye kuba afite nk'umufuka imbere yiwe ajya amenamo imyanda kubera ko abacuruzi ba hano benshi baba baturiye hano bafite n'ingo hirya noneho umuntu akayafata umwanda wo muri iyo mifuka yamaze kubundamo akaba yawujyana hirya kusambuye cyangwa ahandi hantu yaba afite mu rugo ikimoteri cy'ubwite.
kubera ko imyanda y'ubwoko bwose ibora ndetse n'itabora byose bimenwa muri ubu buvumo bwahinduwe nk'ikimoteri dore ko ngo hari n'abana batubirirwamo bashaka amacupa ndetse n'ibyuma bishaje ibi nabyo ngo bikaba bikwiye kwamaganwa kuko bishobora gukurura uburwayi kubungabunga ubuvumo rero ngo bikaba bikwiye guhagurukirwa naho ubundi ngo bikomeje bityo byazateza ingaruka zikomeye mu bihe biri imbere haba ku bahaturiye abahanyura ndetse n'abaza kuhasura nk'ahantu nyaburanga ikindi kandi n'ibidukikije bikaba byakomeza kwangirika kurushaho Gaston Irembere BTN TV Makuru yacu reka tuyakomereze mu karere ka Rusizi mu burengerazuba bw'u Rwanda aho hari abaturage batuye ku kirwa cya Nkombo bavuga ko bahangayikijwe n'insinga z'amashanyarazi zihambirijweho imifuka ndetse n'amashashi kuko akanya kari kose bishobora kuba byabateza impanuka bavuga yuko rero iki kibazo cyakabaye gikurikiranwa Ernest yaganiriye n'aba baturage ndetse n'ubuyobozi bwa rega ishami rya karere ka Rusizi iki ubuyobozi bavuze yuko bazazubakira nyine bagashyiraho akazi kugira ngo abana batazikora ariko twarabitegereje kugeza ubu ngubu ntibarabikora twarabibabwiye batubwira ko nta kibazo ko bazabikora ariko imyaka cumi n'ingahe umuriro uri hano ku Nkombo nta kintu bakoze aba baturage bavuga ko aya masinga azirikisha imifuka yageze ubwo umuriro w'amashanyarazi wageraga kuri ikirwa cya Nkombo muri 2010 cyakora ubugabo ngo basabye ubuyobozi ko bwabwira rege ko yakubaka akazu gatuma batuza kuko bafite impungenge ko isaha risaba umuriro wafata abana babo baje kuhakenduruka baba babambura ubuzima cyangwa ziri mu gutanga ukuru nyine zitirite nk'uku nk'uku umwana yazikora cyangwa umuntu mukuru akapfa kandi iyo imvura iguye ubutaka bwose buhita bujya mu nzu twarabibabwiye batubwira ko nta kibazo ko bazabikora ariko imyaka cumi n'ingahe umuriro uri hano ku Nkombo nta kintu bakoze kuko bazazana inzu nyine bayisitinga bayubakire neza kugira ngo nyine umutekano w'abantu uboneke ariko ntabyo bakoze pe abanduranye n'ikigo cy'amashuri yego bakaba barafashe insinga z'umuriro bazicisha mu muryango kandi bisaba yuko izo nsinga bazipfundikiye imifuka n'amashashi izo nsinga hari ukuntu abana bashobora kuzikoraho bagashya ugasanga ari ikibazo dufite hano ku uyu muhanda inga zimaze imyaka cumi n'ibiri twabura impungenge yuko zatwambura ubuzima kandi turi kumva zifite ikibazo icyifuzo cyabo ni uko aya masinga yazirikishijwe umufuka yakubakirwa akazu ku buryo bizera umutekano wabo ndetse n'ibyabo ubwo nk'ubuyobozi nyine cyangwa nka leta icyo cyangwa n'uko bashakira umutekano nk'abantu twizeye nyine baturebererwa icyifuzo dufite kinini nicyo hasi kugira ngo mubakire biriya bice bashyize hano mu kuzimu kugira ngo abana batazashya kubera yuko hari igihe umuntu aba adahari abana bashobora guhakinira kikaba ikibazo iki ubuyobozi bavuze yuko bazazubakira nyine bagashyiraho akazi kugira ngo abana batazikora ariko twarabitegereje kugeza ubu ngubu ntibarabikora umuyobozi wa rega ishami rya Rusizi Ciza Francis avuga ko iki kibazo batari bakizi ariko ngo agiye kubwira umukozi uhakorera kugikurikirana kugira ngo arebe ibisabwa aka kazu kabe kakubaka tugira umukozi uhoraho ku Nkombo niwe washobora kuba ari yari nkamuhamagara akagenda akabireba akambwira uko bimeze kuko njye ndumva mbyumvise n'ubwa mbere amasinga aziritse ku mifuka musabe icyo bisaba tugikorehe biba byiza arahagera ndabizi niwe washobora kuba ari ku Nkombo umurenge wa Nkombo niwo murenge w'icyaro ufite abaturage benshi bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi kurusha indi yose yo mu karere ka Rusizi kuko bageraho kuri 44% cyakora abaturage baracyataka ko hari abaturage n'aya masinga y'amashanyarazi yazirikishijwe imifuka batizeye umutekano wabo Akimana Ernest BTN TV ku Nkombo mu karere ka Rusizi arakoze cyane Akimana Ernest reka tuve mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi tujye mu burasirazuba bwarwo mu karere ka Kirehe ari abaturage bakuze batuye mu murenge wa Gatore bavuga ko bakoreze imirimo itandukanye muri VUP ariko bakaba barategereje ko bahembwa amaso agahera mu kirere remi ingabo nziza yanyarukiyeyo ni bamwe mu bageze mu zabukuru bari mu bagenerwa bikorwa ba VUP bo mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore bakomeje gutabaza bavuga yuko bamaze igihe kirekire cyane barategereje amafaranga bakoreye ariko kugeza kuri ubu ngubu bakaba batari bayabona nk'uko abatwaganire babidutangarije reba baduhagaritse mu kwezi kwa karindwi baduhagarika icyumweru kimwe turongera turakora ukwa munani kurashize ukwa cyenda rebaho kugeza kandi imvura yaguye twabuze imbuto yo gutera ntago bari kubishyura ntago bari kutwishyura
icyo ni ikibazo kitubangamiye cyane. Iyo mugerageje kubaza ubuyobozi bubabwira iki? Baratubwira ngo kuwa mbere tuzahembwa. Ngo muri iki cyumweru barayaduha. Ubwo nyine nuko byaheze mu nganigani twabibwe byari byo. Ingaruka zo dufite nuko tudahembwa kandi tugakora. Nukuri dufite ubukene bukabije kandi no ku ishuri badusaba kugira ngo twishyure kandi ubwishyu dushaka nubwo dukura muri VUP. Ikibazo cyacu barimo amezi angahe? Baturimo amezi abiri. Baratwihorera rwose ntago baduha igisubizo. Ejo bundi nk'ubu twarakoze tumaze igihe dukora mu muhanda uyu munsi tumaze kugera amezi atatu. Ariko tukagira ikibazo cy'uko umwe turi impfubyi tugakora tukabaha isuku ihambaye ariko ntibaduhembe. Bakomeza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kujya bushyira mu bikorwa amasezerano baba baragiranye maze bukabahera kugiha aya mafaranga ngo nubwo aba ari make. Badukata amafaranga ariko ayo mafaranga ntitumenye ibyo ari byo. Ntitumenye ngo ntibatubwira ngo ese ngo aya mafaranga ngo azagenda atya kandi ubundi nkumva ngo VUP ntabwo igomba gukatwa amafaranga abakecuru nkatwe. Ubwo rero bakadukata amafaranga ntibaduhemba yose ubundi dufite gahunda yo guhembwa 15,000. Bakagenda bamwe babaha 14 abandi 13,500 abandi nkumva ngo baruzuza 15 mbese byaratuyobeye. Turasaba ko tuzajya dukora bakaduhemba. Nta kindi nibashishikariye kuduhemba gusa. Turasaba ngo baduhe amafaranga turihira abanyeshuri bumvite umwana wa mbere nyina wabo bamwita Jatiye kandi umunyabwenge kagiye gutsinda ndabyiteguye. Nkibaza rero uburyo nzamukorera nanjye ndi impfubyi nkumva badufasha akaduhemba nkamushakira ibikoresho. Bakurimo amafaranga angana iki ubwo ngubwo muri amezi atatu? Duhembwa 15 none ubwo amezi atatu ararangiye. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore avuga yuko aba bageze mu zabukuru bibagiwe ngo koko ntibakagombye ko bakishyuza amafaranga kandi batarigeze bakora ngo bakoraga umuganda bakawiteranya nuko bari muri iyi gahunda ya VUP. Ni umuyobozi w'umurenge wa Gatore, amazina ni Hagizamungu Adeli. Mu zabukuru bamwe bafite amazina nk'uko cyangwa baba bakeneye ko tunababa hafi ukayigarutse kandi koko ni inshingano tugomba kuba hafi ngo basobanukirwe. Hari imiganda tuba turimo ihoraho y'amasuku n'abandi baturage. Hari initiative zigenda ziba kunoza ayo masuku zitwa gitondo z'isuku, abantu bakazinduka n'abandi baturage tukajya mu masuku mu masantere y'aho batuye. Hari igihe rero ibyo ngibyo aza yakora mu gitondo cy'isuku nk'uko ati twakoze ni baraduhemba. Ibyo ni byo turi kugenda turasobanurira ko twavuga imiganda itandukanywa na ya mirimo bari batanze bakora iri porogaramu. Kuko akenshi ntibakunda kumenya kubitandukanya kuko n'iriya mirimo yoroheje iyo bayikora basa n'aho bikoresha imirimo iri turasya dukuntu bagira agafita nyinshi oya bakora nka gatatu mu cyumweru nako ni gatatu ntabwo ari nka hanyuma bakikoresha tukabereka aho bakora tukaburya. Niyo rero turi muri iyo miganda muri ibyo bihe amasuku yarakomeje rimwe na rimwe hari igihe aba yaratendenze muri iyo suku ati narakoze ni nk'ako ngako nkeka ariko ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore ntawatinya kuvuga ko ari kubeshya itangazamakuru ndetse ukanibaza ukuntu aba baturage bahora mu muganda udashira. Remi Ngabo Nziza, BKN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore. Reka tuve mu burasirazuba bw'u Rwanda dusubire mu burengerazuba. Mu karere ka Rubavu hari abaturage bishimira kuba irimbi bashyinguragamo ababo hari rwiyemezamirimo wari wararihinduye ibirombe yacukuragamo imicanga. Kuri ubu barishimira ko ubuyobozi bwinjiye muri iki kibazo bukagikemura irimbi ryabo rikaba ryarongeye gusubirana ndetse bakaba bongeye kurikoresha. Jacques Twishime yaganiriye n'aba baturage. Ni abaturage mu kagari ka Gikombo, umurenge wa Nyakiriba w'akarere ka Rubavu bashimira BTN TV kubw'ubuvugizi yabakoreye bagashimira n'ubuyobozi ko ngo bwumvise amarira yabo bukabatabara. Ikibazo cyari gihari ni cye imibiri yabacu twari twarashinguyemo nicyo kibazo twari dufite, ariko aho ikibazo cyamaze kumenyekanira tumaze gutabaza mu by'ukuri ikibazo caje gukemuka. Mu nkuru twabagejejeho ubushize abo baturage badutangarije ko ngo bahangayikishijwe no kubona irimbi bashinguragamo rihindutse ikirombo gicukurwamo umusenyi uzwi nk'ibishangarayi mu karere ka Rubavu. Twatuye hariya dusangira imbere hari irimbi ryaratanzwe n'abaturage dusanzwe dushinguramo, hanyuma yaho dubona irimbi batangiye kuricukura kandi harimo imibiri ikiri mishaje ishinguwemo.
tubona imashini iraje irahingagura batabura baje kubashingura bagiye kubashingura ntabwo tu niba barajanye mu ruzi niba barajanye mu kivu ntabwo tuzi ibyari byo na n'ubu nibyo ikora yacukuraga yakubitamo ikabuterera hejuru bigahinga gihinga hehe ruhande guhinga iterera hejuru noneho ningoneho bagiye gufite gufata abantu kare bashira mu masandugu yaba batwaye nda tuzimo naha nuko bimeze ayo kubera abaturage mu kubare mu caro nubwo bafite ntawako aba baturage bakomeza bavuga impamvu yatumye batabaza mu buryo bwo kugira ngo hataza kubogama hagati y'umuyarwiyemeza mirimo n'abaturage n'iryo rimbi n'aba imibiri yashinguye mu iryo rimbi ni mu bwo buryo twatabaje kugira ngo wenda nkarwiyemeza mirimo nawe akore akurikije amategeko kandi nibyo yakoze nanone bakomeza bavuga ko ngo nyuma yaho rwiyemeza mirimo abemeye akajya itsinda rigizwe n'abaturage baturiye ngo kandi barishinguyemo ngo rigamije kureba niba na mibiri kirimo ngo banyuzwe n'imyanzuro yarivuyemo nkurikije uko twagiye tubikurikirana ntumva bagenda bashiramo n'aba baboneka yenda naho twaho tutaragenzuye neza ariko aho twashoboye kugenzura neza bashizemo webwe kugeza ubu ngubu tumaze kunyurwa nuko namo buyobozi bwahaye rwiyemeza mirimo yarazubahirije noneho bamusaba ko agomba kuja akuramo iyo mibiri akajya kwishingura mu cubahiro mu irimbi ryemewe na leta bararimugaragarije ryo mu rugerero ubu ngubu rwose hagati y'abaturage na rwiyemeza mirimo nta kibazo cyari nta mwuka mu buhari ibyo twamusabye yarabyubahirije kandi natwe ibyo twasobanuye nawe yarabyubahirije n'icyo ubuyobozi bwamutegetse nacyo yaracyubahirije ubwo rero nje ndashima yuko ibyo akarere kamutegetse kerekeye guko imibiri yari irimo kwa yimura ikaje ahantu habugenewe muri mbese ryabugenewe nje nashimye rwose nivuye kumbikuye ku mutima jende kubona ibikorwa byo byakomeza murakoze bakomeza bashimira BTN TV ko ngo yagaragaje iki kibazo kigakemuka turashimira BTN TV kubera ko yatuvuganiye ikibazo cyacu kikumvikana turashimira n'itangazamakuru ku buryo ritahutaje rwiyemeza mirimo ntiririgirengagize n'abaturage rikatuvugira n'ubuyobozi bwite bwa leta bugahaguruka bukaza kureba icyo kibazo kandi bukaba baragikemuye mu buryo bwo gushishoza icyo gihe ku murongo wa telefone BTN TV ganira n'Imana Vidaste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yadusubije muri aya magambo agira ati aba bantu babwiye niba aya makuru bafite begere ubuyobozi bayabahe nanone BTN TV ganira na Shami Gupapiasi rwiyemezamirimo ushukura ibishanga ari muri iki kirombe yagize ati twebwe mu bushishozi twakoze turahamya neza tudashidikanya ko imibiri yose twayikuyemo nyuma y'aho aba baturage na rwiyemezamirimo babifashijwemo n'inzego z'ubuyobozi hakemuwe ikibazo cyari kiri hagati yabo baravuga ko ngo yakomeza imirimo ye ngo gusa mu gihe hagaragaye ikindi kibazo bagafatanya kugikemura Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Deka tuve mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda tunyarukire mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango Mahoro Samson yaganiriye na bamwe mu baturage basigajwe inyuma n'amateka abaturage bavuga ko bahangayikijwe n'imibereho yabo mibi bitewe n'inzara ahanini ikurwa no kuba bariho ntacyo bafite cyo gukora reka tubumve n'icyifuzo cyabo Ahani mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Keshero aba nabasigajwe inyuma n'amateka bavuga ko ngo bakomeje gutaka inzara bitewe no kubura icyo bashyira mu nda ngo kuri ubu barashonje cyane aba baturage bavuga ko mu buzima busanzwe ngo basanzwe batunzwe no kubumba inkono ariko ngo kuri ubu babuze abakiriya ko ngo bamwe mu baturage hafi ya bose ntibagikunze guteka mu nkono ngize inkono nyinshi barazitwika ariko ngo ugasanga ziheza aho kubera kubura abaguzi ubuzima tubayeho ntabwo dutungwa n'akabumba hari iyo tutabumbye mu mvura yaguye nta kintu tubona nta kintu tugomba kubona rwose turi abakene barwimbye twatungwaga n'inkono inkono twarazitwaraga tubura abakiriya inkono turazikubita se turazimena ubu ni akazi dufite turabwirirwa n'abana
ijoro ryaje tukaje gutuka ryamba bavuga ko ngo bagerageza no kujya mu mashyamba y'abandi maze ngo bakasi bishitsi kugira ngo bashe kubona ibibatunga ariko bakanavuga ko ngo bakunze kwamaganirwa kure bitewe nuko ngo banyira amashyamba babuza kuza kwasa mu mashyamba yabo bakavuga ko ngo kugeza ubu bahangayikishijwe no kubona igitunga imiryango yabo kuko ngo bakomeje gutaka inzara nubwo none se wahora usaba uteza amaboko wabonye aho ukorera ikiza nuko twabona aho dukorera duhinga tugahinga imyumbati tugahinga ibishyimbo tugahinga ibijumba natwe tukiteza imbere tukarya tukagaburira abana bakarya bagahaga twakwishyira hamwe tugakora cooperative tugahinga utwo tubonye tukazajya tudushyira hamwe tugadukuruza twagabanya cya kibazo cy'inzara kuko twaba tubonaho dukore tukiteza imbere aka gace rwose nta kigenda tumerewe nabi dore turimo tura twataswata dore n'uduka umuntu asigaye abunza natwo ntitukitubona n'amashyamba basigaye batwirukana bati ntago ibyo byemewe none ubu ngubu rwose muvandimwe imibereho yacu mbese uko bimeze uko ngo uko bireba uko ngo uko nuko mutambagira mukaza mukabibona nuko ngo uko mbega tubayeho rwose ubu nkaka gatebo ndagenda bakankubita amafaranga 600 700 500 bitewe n'igihe tugezemo kimibereho mbega y'imyaka ido umuntu akwiye kuba yarya mu rugo ubuzima buturimo mbega ntago bworoshye banavuga ko kandi ngo naho bakurira ibumba ryo kugira ngo babumbe ingono basiye basabwa umusoro w'ikirenga kandi ngo nta bushobozi bafite bwo kurigura kimwe ngo mu gikomeje kubateza inzara abo baturage bavuga ngo nuko bahawe amazu yo kubamo maze ngo bagatuzwa heza ariko ngo nibahabwa amasambu yo guhingamo bifuza ko ngo baramutse bahawe amasambu yo guhingamo iki kibazo cy'inzara bafite cyagabanuka maze ngo bakajya guhinga bakabona ibibatunga tumerewe nabi cyane rwose ubukene butumereye nabi akarima baduhaye dukuramo ibumba ubu barimo kudusoresha kandi leta niyo yaduhaye aho tugomba gukurutuca ubuyobozi buratubwira ngo turi abanyarwanda ngo abandi ngo ntabwo tuba dusabiriza kandi gusabiriza kwacu nuko ntaho tugira n'agasambu tugira tugahinga ariko tugira icyo dukuramo nta butaka dufite nanjye ubwanjye dore uko iyi nzu ihagaze mpagaze ntago ari iwanjye inzu ihagaze yonyine gusa inzu ihagaze yonyine irakomeye rwose mugende mutuvuganire imbere mutuvuganire imbere baze banabirebe mbese ntitukakumeho gusa bataje ngo banabyirebe umuyobozi w'akarere turamusaba kugira ngo aze arebe n'imibereho yacu n'uko tumerewe natwe batwiteho urabona nk'ubu ngubu bafite imyaka 20 n'ingagi ku giti cyabo bavuga ko ngo guhora bajya gusaba nabwo bwabo ngo bibatera isoni ariko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango buramutse bubigishije kuroba ifi ngo nibyo byabafasha mu gukomeza kuzamura imibereho yabo ya buri munsi ariyo mpamvu bifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwabafasha maze bakaba imihirima yo guhingamo bitewe nuko ngo hafi ya bose naho bafite ho guhinga bavuga ko ngo ibi nibiramuka bikozwe bazibumbira hamwe maze bagakora koperative yabo ubundi bakita teza imbere kugeza kuri ubu nta kibuzi bw'akarere ka Ruhango bwigeze budutangariza byinshi ku by'iyi nkuru twagerageje kubahamagara ariko ntibatwitabye mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru kuri ubu aba basigajwe inyuma n'amateka batuye muri uyu mudugudu wa Keshero ikibazo gikomeje kubahangayikisha kurushaho ni ikibazo cy'inzara bafite muri iki gihe ariko bakifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango nk'uko bwagiye bubafasha mu bikorwa byinshi bitandukanye bwabaha n'amasambu yo guhingamo aba baturage bakarwanya ubukene maze bakiteza imbere dore ko bavuga ko ngo inzara ivuze ubuhuha muri uyu mudugudu wabo iyi ni BTN TV Ngindi Mahoro Samsoni ahanini mu mudugudu wa Keshero ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.